Monster Records. Habuze iki ngo abari wowe tugumana, ibihe ni bibi numva kanza kundundi, ariko uko mbigerageje birangira ncitse intege, nguma mbona makosa yabo simbona ibyiza bafite. Kuva wabutunze sera sindagera kukunda na rimwe, umutima wanjye uhora ukunyishyuza sindakunda nyuma yawe. Bamwe ntibatinya kunseka ngo ndakapsa, iyo mbabwiye ko beruka kwishimo gihariyo, nubwo usa n'uwamaze kubyakira njye biracyari kure, ni wowe muringa waringanirijwe umutima wanjye ongera unkunde. Kuva wabutunze sera sindagera kukunda na rimwe, umutima wanjye uhora ukunyishyuza sindakunda nyuma yawe. Nyuma yawe ese ntekereze ko uzagaruka, kuko nubwo ndiho ndiho mbabaye yo. Kuva nyuma yawe, inyuma yawe, kuva wabutunze sera sindagera kukunda na rimwe, umutima wanjye uhora ukunyishyuza sindakunda, sindakunda nyuma yawe.